Ubusanzwe gutekereza ni byiza kandi birafasha mu buryo bwo kugera ku ntego zacu za buri munsi. Ngiye kurebera hamwe ingaruka ziterwa no gutekereza cyane. Ndi Mutoni Jacques. Ariko iyo gutekereza birenze urugero biba bibi cyane ku buryo bishobora kurangira ubibabariyemo cyangwa bikagira ingaruka ku buzima uko bikomeye cyane. Bigabanya imyaka yo kubaho. Gutekereza birenze urugero bituma ubwonko bukora akazi kenshi, proteine ikagabanuka cyane. Ntabwo tuvuze ngo nutekereza cyane uzapfa ku myaka 30, ariko icyiza wiyiteho birenze ugabanye ibiguhangayikisha, wishime, ubane n'abatuma wumva utuje, ukunzwe. Bizagufasha kurwanya bene ibyo bitekerezo byagira ingaruka ku buzima bwawe mu gihe kizaza. Bituma udasinzira neza. Rimwe na rimwe mu ijoro hari igihe bikugora ukisanga urimo gutekereza ibizakurikira hejo. Ibyo rero bikurura umunaniro, nturyame ngo usinzire cyangwa ngo uruhuke neza nk'uko ikenewe. Ushobora kwisanga warwaye indwara zo mu mutwe. Gutekereza cyane ku makosa yawe, ku byo wangije utabishaka n'ibindi nkabyo bikururira nyiri kubitekereza ibibazo birimo no kuba yarwara indwara zo mu mutwe. Ubura ubushake bwo kurya cyangwa ukarya bidasanzwe. Uzumva usa n'udashaka ibiryo cyangwa urye byinshi kubw'agahimano, ntiyagire icyo bikumarira. Iyo uri kurya ukarenza urugero birangiza cyane, ukagira n'ingaruka zo ku mubiri wawe wose muri rusange. Nk'uko dusanzwe tumenyereye ko ibintu byose birenze urugero bigira ingaruka ku buzima bwacu, bigira ingaruka mu mibanire yawe n'abandi. Iyo tumaze igihe kirekire dutekereza ku byo abandi batuvuga cyangwa uko batubona, bidutera ubwoba cyane, bigatuma dutangira kubahunga, bikadukururira kwisanga twenyine buri gihe twigunze. Ibaze noneho ugiye uhora utekereza ko abantu batagukunda, noneho ntunabavugishe. Icyo gihe wahomba byinshi ukabura ibyakagiriye akamaro ahazaza hawe. Ni byiza kudaha umwanya intekerezo ngo zituyobore.